mwebwe mukurikirana ibiganiro bitandukano ndabashimira kandi bakunda cyane. So ngiye kwakira abanyamakuru batandukanye rero kugira ngo tubwire mu by'ukuri ishusho babonye hano ku kibuga ku mukino urangiye nyine ikipe ya Sporting Angel na ikipe ya Amagaju. Nkuko navugaga ni ikipe ihora ikomeye cyane imbere ya ikipe ya Sport, bamaze rwose ku confirma n'umwaka ushize w'imikino niko byagenze baranganyije. So ni munyemere rero nakire umuvandimwe Gaga kuri Voice of Africa ndetse na Jean Kwa kuri hobe.com kugira ngo twumve mu by'ukuri baduhereze ishusho twumve uko gahunda zari zimeze hano kuri Kigali Stadium. Ngiye niko tushimire Anastasia ntatikira imikino mwarimu ya Amagaju. Nkuko nababwiye ni match ikomeye cyane, Amagaju amaze kwidekara cyane imbere ya ikipe ya Sport muri match nyine za championnat baranganyije biri kuri ibiri. Mu by'ukuri ndi kumwe n'abanyamakuru bakomeye cyane, ndi kumwe na Gaga kabisa kuri Voice of Africa, ndi kumwe n'umuvandimwe Jean Kwa kuri Hobe. Bimeze bite kuri wowe? Ni fresh cyane ndashimye. Bimeze neza? Bimeze neza cyane ndashimye. Muri azizi iki se? Ekipe ya Rayon Sport ni ekipe igerageza gukina neza, ni ekipe byibuze ubona iri guhanahana imipira, ariko kugira efficacité cyangwa se uburyo bwo kuba yabona umusaruro no kubona igitego biracyagoye cyane. Ibi rero akaba ari akazi k'umutoza, ariko nanone ngarutse inyuma gato yareka duhere mu izamu. Ni ukuvuga ngo uyu muzamu wabo bita Patience, ngire ngo waturutse muri ekipe y'Amagaju. Afite ikibazo cyo gusohoka. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo baro ziri mu kirere, iyo baranshe baro ije mu kirere, baro ya mbere iba ari iy'umuzamu. Iba ari iy'umuzamu, noneho iyo umuzamu atayigeraho abadefanseri bakaba aribo bayikoraho. Ni ukuvuga ngo rero iyo umudefanseri atabashije kuyikriyaringa kiba ari ikibazo n'ubundi adiveriseri ababonye uburyo bwo gutsinda. Ekipe rero ya Rayon Sport yagize ikibazo gikomeye cyane ubwo umuzamu wabo atabashaga gusohoka no kugira timing. Buriya football ibintu bitatu bya mbere nibyo byica umukino. Nakuvuga ngo umukinnyi agomba kuba ari afite imbaraga zo guhangana n'umukinnyi mugenzi we. Icya kabiri agomba kuba afite technique zo kuba nimba baro ayiruzi bari kumwe yabasha kuyijyana ahantu ashaka. Icya gatatu none hari nacyo gikomeye ni timing no gukuraho baro mu gihe uruzi umuntu muhanganye utari bubashe kurwana nawe iyo baro ngo uyibaje. Rero umuzamu w'ikipe ya Rayon Sport icyo ngicyo nicyo cyamunaniye, ndetse kandi ikintu cyanagaragaye Rayon Sport irakina igakina bitewe n'umukino wa Robertinho akina, umukino uba wubatse usaba guhera inyuma ukagenda ugeramo hagati ukazenguruka ku mpande ukaza kugaruka kuri triple number 9. Ariko mu triple number 9 ntawe bafite, ni ukuvuga ngo yagezeho akinisha Rukundo Abdulrahman kugira ngo aze kuba ari umukino nka nimero 9. Yes, anasimbuje azana umupeti bita Jesus. Ariko icyo navuga nanone Rayon Sport ngije ukuri abafana babo ni Rayon Sport iri gukina neza, ariko ni Rayon Sport nanone utavuga ngo yatwara shampiyona bitewe n'abakinnyi ifite, bitewe n'ama ekipe bari gukina nabo. Uyu nguyu ni umukino wa kabiri imaze gukina na Marine. Iyo Marine ndi kuvuga bamaze gukina niyo Gasogi yatsinze, kandi Rayon Sport izahura na Gasogi nubwo bavuga ngo nta mukino usa n'undi, ariko buriya uwugukubise agahura n'undi akamukubita buriya nuko uwo mwamwarwanye mbere abafite imbaraga nkeya cyangwa nta technique zihagije abafite. Bivuze yuko rero next game cyangwa umukino ukurikiyeho ekipe ya Rayon Sport igomba gukina na APR Football Club. Byari kuba byiza rero kuzajya guhura n'ikipe ya APR Football Club byibuze mu manota agera kuri 6 bafitemo amanota 4 babura amanota 2. Ngo barakurikiranye ku myanya. Ariko ubu ngubu bafite amanota 2 yonyine. Ekipe ya Rayon Sport kimwe mu bintu navuga recruitment zabo nubwo abantu bagiye bavuga ngo ni recruitment nziza, ntabwo ari recruitment zayibereye nziza byensile. Icyo bakora ni ukubanza kureba bakumva umutoza, ntibaze guhubukiraho bumva iby'umutoza ababwira. Haracyari kare, baracyagomba kujya ku isoko nimba ari umukinnyi bari bubone bakaba bamuzana, kuko baracyafite ikibazo cy'umunimero nefu kuko umupira barawukina pe, ariko nimero 9 kaburamo cyane kabisa. Gaga wenda kubaza kurona abafana banze gutanga amakuru, bavuze ko amakuru ahari ariko ni amakuru nyine bagomba gutanga ayo, ariko nayo bari amakuru nyine kamwe nk'abanyamakuru tugomba kubyaza amakuru nsubirajwira hanga. So abafana ba ekipe ya Rayon Sport uteka kare iki gitumye barakara cyane? Turabizi ni abantu bakunda gutangaza n'abantu bakunda kujya imbere ya screen bakavuga bavuga imba mutima zabo. Mu by'ukuri uyu munsi ebana baruciye bararumira, utekereza kare iki gitumye bindwa ninde barakariye? Twagiye twumva mwe azina abanyamakuru bavuga niki se wowe iki kintu kivuga hiki? Urakoze cyane. Udebye ku kijyanye n'abakunzi ba Rayon Sport kuvuga ngo ntago batanze ya mashyi bakunda guha ekipe yabo, turabizi abakunzi ba Rayon Sport umwaka ku mwaka batanga ari amashyi ari uko ekipe yabo imeze neza. Rero mu mikino ibiri, umukino wa mbere nta manota 3 babonye, noneho ari umukino wa mbere bakiriye mu rugo,
umukino wa kabiri nawo ntago babonye amanota 3 kandi none uravuga ngo mu mikino ibiri nta manota 3 ubonye kandi umukino wa gatatu ufite APR Football Club none se uravuga ngo ufite icyizere kihe cyo kuvuga ngo uzabona ayo manota 3 umaje gutakaza ku makipe abiri matoye rero abakunzi ba Rayon Sports bo turabizi yuko iyi ekipe yabo imeze neza ubu ngubu ya urabona nk'igitego Adama igiye yagitsindaga iyo umukino uza kurangira kuri bibiri kuri kimwe wari kubona amafaranga bamuha ariko kunganya na ekipe nk'amagaju abafana ba Rayon Sports bahita bacika intege ntago rero navuga yuko barakariye ekipe muri rusange kandi none ikibazo cy'abakunzi ba Rayon Sports bajya bagira ni kimwe ntago bajya bafata ikibazo niba ekipe yakigize wende ngo barebere hamwe bavuga ngo yego umutoza ni mushyashya bazanye abakinnyi benshi bashyashya baracyafite igihe cyo kumenyerana icyo gihe bo ntago bagitanga bahita bareba umusaruro wihuse iyo tero rero umusaruro wihuse nko kuri match ebyiri ntibikunde bahita bagira gute bahita barakara rero ntago barakariye navuga ngo nkuko abanyamakuru bagiye babagaruka bagiye batandukanye ahubwo barakariye ekipe muri rusange bo bahita birebera ibiri aho ngaho ariko hari bimwe mugenzi wanjye agarutseho nanjye nifuza kugarukaho ekipe ya Rayon Sports yego ni ekipe nziza ariko nanone murabona iki kibazo cy'abanyamahanga cyajemo ari ukuntu cyagonze ama ekipe nacyo nicyo kirengagize cy'abakinnyi ubundi amakipe nka Charles Barre yari ari hanze nandi ukareba kuri Fed Match dutukareba n'umuzamu Richard nawe ntiyari yari hanze ukareba uyu Kadim Ndiaye ikibazo muri ama yes abanyamahanga batandatu nibakeye kandi noneho baraguze benshi icyo kintu nacyo reka ntitukirengagize ariko tugiye no mu buryo bw'imikino mu ikipe ya Rayon Sports yego igitego cya mbere urebye ni ikibazo cy'umuzamu urebye uburyo bamuteye premier potario yarahagazeho umupira ugakora kwivirye ugahita winjira muri ku ipoto ni ikibazo cye bijyanye na communication n'uburyo umukinnyi w'amagaju arinjemo kandi tubona ko asa nk'uwagiye muri angle filme n'ubwo communication ye yari iri hasi ubundi buriya umuzamu afite karite yo kuvuga ngo nishobora kuba mfite icyitwa communication nziza uburyo mvugana n'abadefenseri banjye ese ndabahagarika gute mu gihe bagiye gutera umupira w'umuterekano ese ndabahamagara gute mu gihe batwatatse mu kintu cyitwa contre attaque cyangwa mu gihe bahererekanye ibyo byose rero kuno munsi uyu passe yarari hasi ni nabyo byabyayemo ibi bitego bibiri by'ikipe y'amagaje kuko urebye na kuri set pieces nubwo twaze kubaraho ko n'umutoza navuga ngo je nashyiraho pourcentage ye yo kuvuga ngo yakoze ikosa ryo gukuramo umuntu nka Mbarenga kuko turabizi bari bongejeho iminota mike iyo minota mike no kuvuga ngo yaragiye guterwa umupira w'umuterekano ufite umukinnyi muremure nka Mbarenga Fitina no kuvuga ngo amagaje ari yiringiye kuvuga ngo tugiye kubatera set pieces ntago turi buhererekanye ngo tuve inyuma tugere mu izamu ryawe dutsinde icyo gitego cyane ko n'umutoza yasobanura aravuga ngo amarise w'amagaje aravuga ngo twebwe icyo twashakaga ni ukurekera Rayon Sports umupira ahubwo twebwe tugacungira kuri ya mipira batakaje twayibyaza umusaruro noneho yese akuramo Mbarenga abakinnyi b'amagaju basa nkaho basigaye muri box urebye ababarisumbaga n'uyu musore Nieng umudefanseri na Emabure abandi basaga nkaho ari bagufi ba Dama ba Jesus Serumugo ari umusimbuye noneho bateye umupira w'umuterekano usanga ni free head bahita batsinda igitego cyo kwishyura rero navuga yuko ariko nanone ikosa ry'umuzamu kuvuga ngo urabwira abadefanseri bahagarare gute kuko Serumugo nibwo yarakiza bahita batera uwo mupira ese kuki we yabonye basimbuje ntapanga urukuta buriya niwe ubureba ibintu byose buriya umuzamu ari hano mu izamu niwe ubureba hari imbere areba n'uburyo baza ahita akubwira ati Tistash hagarara aha ngaha ndabona barimo baraza gutya ariko communication yari hasi mbona yuko jyewe bakwiye kuzana umuntu witwa Kadim Ndiaye kuko we ni na muremure kandi afite uburyo afite iyo communication noneho n'uburyo bwo gutangiza umupira muri Rayon Sports arabishoboye none ikindi kibazo nabonye Kevin arimo arajya imbere cyane gukina nka nimero 10 witwa Fisto akagaruka nka nimero 8 gutangiza umupira w'ikipe ya Rayon Sports byatumaga nubwo Rayon Sports ifite ikibazo cya nimero 9 bari
bakina ari force 9 cyane nta rutayizamu bafite bakoresha ba winga icyo gihe rero bigusaba kufite nimero 10 mu creator cyane fiso no mu creator mwiza ariko yazaga nka nimero 8 akaza gutangiza umukino wa Rayon Sport bikamusaba ka ujyana umupira kwa Kevin Keva kabere ushaka kuba yakora gukoresha impande ariko Fiston ni mwiza gucomeka ya mipira bitwa bita free pass yo guca hagati y'abadefenseri icyo gihe rero bakeneye ko Fiston ari uzigera imbere akegera baba winga ba Rayon Sport ntekeza ko wenda nsoza Rayon Sport nanone ikeneye rutayizamu igakenera n'igiye kuko umutoza Robertinho ni umutoza mwiza Alright, kabisa rika mushimi cyane gaga. Asante sana. Kusese nguzi bwiza. Utanze nekereza ko nyine umuntu atakurikiye match ashaka kumva uburyo iki game yagenda kabisa. Ndagushimiye cyane kandi ndakwemera bro, Je mu gitondo kugura byo cyane mu kiganiro. Cyane. Ah no voice of. Eh baje bajya kuri Voice of Africa. Ku wa mbere kugera kwa gatanu ni saa 3 saa 5, kwa gatandatu ni saa 4 kugera ku saa 7. Mudirita mwiza cyane kabisa. Asante kabisa.